Mbaikazi bakunzi ba Claire Vlog and Beauty uyu munsi tugiye kurebera hamwe amavuta njye nisiga mu maso nabonye benshi mwaragiye munabinsaba mumbwira ati Claire tubwire amavuta wisiga mu maso dushaka kumenya amavuta wisiga kuko narabivuze muri ino video nari nabahaye ya Saint Valentin so murabizi ko nacyo na kimwe nabi rero niba ushaka kuba umwe mu bakunzi ivanye cyangwa mu bantu cyo kubana kuri channel ugiye kubura umuntu ukunza ibi bintu bitandukanye niba ufite amarewore ushaka kwavaho niba ufite cellulite niba ushaka kugabanya inda niba ushaka kongera ibiro niba ushaka kongera amabere cyane ko nge ntayo mfite ndashaka guhera ku bibazo mfite kugira ngo ndebe ko nabikemura mfashe abari muri monde yanjye nkazabona kujya kureba abandi nagiye ngo ngutere burese arabwibanze nabaje kubwibanza shiti yanjye mu mbabarire cyane njye tugiye kujya duheraho rero muri aya mavuta nisiga nkoresha amavuta abiri gusa naya ni Dr. Lacher vitamine C hari serum hakaba na cream yayo urabona I serum vitamine C urayibona I vitamine C face serum ni anti aging ni brightness ni iracyesha I protecting uruhu yongera elasticity y'uruhu ikindi ni na anti aging sene nabivuze sera nabivuze ibi ntago ngende ubisome nkubwire ibyinshi bya birimo ariko icyo nzi cyo ni inagabanya na n'utuntu kudutashe urabona ku skin umva ntatashe mfite amatashe ntayo ikindi kintu nemera kuri anti aging no kongera na elasticity y'uruhu n'ikindi kintu bavuze ko igabanya ama wrinkles urumva njyewe nongeraho ko inagabanya nari mfite dark spot aha ukajyubona nyine mfite kwa kundi ukabona hano hasi y'amaso harasa umukara ariko byarashize mu gihe kingana n'amezi hafi abiri niba atageze maze ndigukoresha tuno tuntu reba ahantu kageze karacyana karanajya no mu cya kabiri kandi nkabarisha amezi abiri na nubwo bihenda akagira na night cream so nujya kugura ufite ubushobozi waguriza eshatu zose iyo ku manywa ukayisiga ku manywa iya nijoro ukayisiga nijoro iyo ngiyo no face cream yo wayisiga ari hose iyo face cream tuvuga ngo face cream wayisiga yaba ku manywa yabona nijoro none rero ngerageje kureba ama research nakoze ku atandukanye ku ma YouTuber n'abandi ba social media bakoresha izi products za Dr. Lacher benshi bavuga yuko face cream niyo nziza ubona nyine uruhu ruri growing kwa kundi wisiga utuvuta ukabona harimo akantu ko kuyaga gakeya usa neza ubona bisa neza rero nanjye wambwiye kugura yambwiye kugura face cream njye uzi icyo naguze niguriye day cream kuko ntabwo nari nzi neza ko ufite amoko atandukanye yabyo rero ngo wugize mugisha wo kubimenya nujya kugura ugiye kugura kamwe uzagure face cream ufite amafaranga wagura face cream ukayisiga nijoro ngo nyine wajya kugura na day cream ukayisiga ku manywa reka nkubwire rero njyewe iyo nzi nakoresheje ariyo day cream abantu benshi banavuga nabi ngo nagari nziza ngo izana ibintu by'ibifungo n'ibiki n'ibiki ngo nago skin ibiri growing sinzi n'ibiki umva nkubwize ukuri njye narayikunze cyane nayikundiye iki kuko ari day cream kuko niyo ku manywa urabona fair white ninde wigeze wisiga ama fair white kera urayise ukagira ngo wisize poudre kuva natangira gukoresha product nisiga makeup gake cyane no kuri television sigaye njye yo nisize ntubi wanamenya ko nakoze makeup kwa gusa nakoze agatiro nakoze ku munwa nta kibazo ubona ko ibimeze nka poudre nicyo kintu njye nayikunde bituma utayaga kubera ko ngira oil skin mu buzima bwanjye ngoma no kwanza ukamenya type ya skin yawe niyo mpamvu njye bari recommended this niba uzi kuri oil skin ikintu ugakoresha gake cyane ukuntu njye mbikoresha ubu namaze gukaraba mu maso niyo mukeneye ko mbereka amasabune nkaraba n'amascrub nkoresha nabwo muzambwira
kuko kugira ngo ugere ku bwiza nshuti yanjye biravuna kandi needs money urashora time kuko ara bashora ibintu mukabigura ntimubikoreshe niba ufite shaka gusa neza ni discipline niba ukora masque gatatu mu cyumweru nyine ni gatatu niba ukora masque rimwe mu cyumweru nyine ni rimwe mu cyumweru bihoraho nkora masque gatatu mu cyumweru yabiza naturel zibika karubamba izibiki narangiza nkanakora ni ukuntu mbikoresha reka mikwereke nakarabye neza numutse ushobora kuba ufite esprit mukoresha kenshi cyane uzashaka bwa busume butoya bwo mu maso gusa cyangwa ugikoresha esprit cyangwa ukara uhareke hi umutse uko ushiramo esprit mitose idasa neza ntago uruhu rwawe ruzaburusa neza arangiza kanda gutya kwisiga neza ahantu hose ariko noneho ngengeza no mu ijosi ni ngombwa kuko umuntu asa mu maso agomba no kusa ku ijosi ndetse n'intoki mu ijosi kenshi no mu biganza nkunda kwisigamo gutya kuko ntawamenya nkazimanganya neza n'ukuntu twara amavuta nabyo birafasha ahanjyana gutya hejuru kuko nari mfite hano rwose ku maso yanjye nimushake muzarebe nka video za nyuma ntako zi make up ubona rwose hano hasaga umukara ariko ubu byarashize singiterwa ipfunwe nabyo ntarangiza kumva ko ubona ko usa nkaho umatira bisa nkaho bimatira ubona nkaho nta n'ikintu wisize ngatinja kuri ya day cream urabona byo iyo ibisumweru cyane umweru dede nkifu ariko face cream yubona nyine isa nk'amavuta nkoramo duke cyane utwo twonyine turahagije narangiza nkazimanganyaho nizimanganya nizimanganya neza urabona ko wajya ngo kwisiga pudere wisiga gake cyane si yaba ninjoro ngiye kuryama yaba ku manywa n'aya mavuta nisiga gusa yewe yese ni rwose nta bindi ubu none nashaka gukora nka makeup ngahita nkomerezaho na makeup ubu urabona hari ifu uri kubona mu maso urabona ndasa neza hari ubwo uri kubona ndi kuyaga habe na gatoya rwose do hari ubwo sintu ujya amafuru kubibona ujya kuzuba izuba reka gukubitaho nta kuyaga ntaki so guys ndagushimira aya mavuta yombi uko ari abiri ushaka growing a skin yawe ushaka growing a skin yawe rwose Dr. Lasher azagufasha cyane iki ni igisubizo ubu ni ubuhamya kuri njyewe kuko sinkubeshye kandi none ushaka no gucyama ntago ari ugutukura ntago uzabona ngo umuntu yabaye inzobe ngo umuntu aragira gute ibi bintu bibiri ndakubwiza ukuri yuko ntago uzigera wicuza amafaranga reba n'amascrub scrub ushobora gukora mu isukari ushobora gukora mu bintu ufite mu rugo niba udafite amafaranga kujya kugura za scrub zigize gute ziri zo mu nganda
kandi zinaturere buryo ni nazo nziza. So guys ndabakunda cyane, mukomeze mukora like, mukore subscribe, munsangize namwe mafuta mwisiga. Mfite ikibazo cy'amafuta yo kwisiga ku mubiri, mu maso naragikemuye pe, kuva nawe nubwo nahora n'amafuta nkavuga this is the best, ariko ku mubiri ntabwo mfite, simbona nsa neza. Amafuta ndi kwisiga, mundangira amafuta namwe mwisiga muri comment. Ndashaka amavuta, umva umuntu ufite amaribori nagapfa kwisiga ibifuta bitukuza kuko amaribori aratemuka. So umuntu ushaka kandi ndashaka gucyamo neza, umva ukuntu ngoye, simbona rero mundangira amavuta yo kwisiga ku mubiri kuko ayo mfite ageze nka hano kandi ndashaka kutayasubiraho. So ndabakunda cyane. Dos assumir o tarra. Tchau, tchau.